Guha ikaze muri aya makuru wo gukurikira Ifashe TV, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Mbasabe gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bikugereho 5/5. Umuyobozi w'umuryango urwanya ruswa n'akarengane Transparency International Rwanda, Ingabire Marie Imakire, ashimangira ko afite amakuru ko umukobwa ushinja Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati yabeshye imyaka. Afite impamvu rero yabeshye imyaka. Mu kiganiro n'Ukwezi TV, Ingabire Marie Makire yavuze ko uyu mukobwa yagabanyije imyaka ku bushake, ko ibi byabaye yujuje imyaka y'ubukure, bityo ko inzego zishinzwe iperereza zigomba kubikurikirana. Ashimangira ko ahantu yakuye amakuru hizewe, ati nayabwiwe n'inzego zizewe kandi zibifitiye amakuru ahagije. Akomeza avuga ko ibintu byo kujyana abana mu itangazamakuru bibyara sosiyete y'akajagari, kandi ko katajyana mu iterambere cyangwa se katajyana n'iterambere. Kubijyanye no kuba uyu mukobwa ashinja Ndimbati kumutererana ntamufashe kurera abana, hari amakuru avuga ko yabikoraga, ahubwo ko uyu mukobwa yaje kumwaka miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda, undi akayamwima, ari nayo mpamvu yaje kujya mu itangazamakuru gushyira byose hanze. Kuri iyi ngingo, Ingabire Imakire yabwiye Ukwezi TV ko akurikije uko yabonye abana n'uri ya mukobwa bagaragara, biragaragara ko batigeze batereranwa ukurikije uko basa. Nibwo Libu yatangaje ko yataye muri yombi Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati, ukurikiranyweho icyaha cyo gusambanya umwana. Na makuru yashimangiwe n'umuvugizi wa Libu Dr. Murangira Thierry, yagize ati Libu yafashe umugabo witwa Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati w'imyaka 51 akekwaho icyaha cyo gusambanya umwana. Yavuze ko Ndimbati ubu afungiye kuri station ya Libu ya Rwezamenyo, mu gihe hagikomeje iperereza kugira ngo hakorwe dosiye ishyikirizwe ubushinjacyaha. Ndimbati yatawe muri yombi nyuma y'amakuru amaze iminsi aca ku mbuga nkoranyambaga agaragaza umugore uhamya ko yabyaranye nawe impanga n'uyu mugabo, ariko akaba yaranze kwita ku nshingano zo kurera abo bana. Umukobwa witwa Kabahizi Fridaus ukomoka mu karere ka Nyaruguru yavuze ko Uwihoreye Mustafa uzwi muri sinema nyarwanda nka Ndimbati yamuteye inda afite imyaka 17, bamara kubyarana impanga z'abakobwa akamutererana. Ku rundi ruhande, Ndimbati yemera koko yaryamanye kandi babyaranye n'uyu mukobwa. Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Isimbi TV, Kabahizi yatangaje ko hari mu mwaka wa 2019 ubwo yavaga iwabo mu murenge wa Muganza aje gushaka imibereho muri Kigali. Uyu mukobwa avuga ko akigera i Kigali yabanje gukora akazi ko mu rugo mu Biryogo, ariko ntiyahatinda kuko yahise abona akazi ko gucuruza imyenda mu mujyi rwagati. Kabahizi avuga ko mu gipangu habagamo ufata amashusho ya filime Papa Savu Ndimbati akinamo, ndetse ko uyu mugabo yakundaga kuza kureba uyu gafotozi cyangwa se producer. Uyu mukobwa uvuga ko yari asanzwe azi Ndimbati muri filime, ngo yaje kumusaba ko nawe yazamushyira muri filime kuko abikunda. Batangira kuvugana gutyo, akomeza avuga ko Ndimbati nyuma yaje kumuhamagara akamubwira ko yamuboneye umwanya yakinamo muri filime, ngo baje guhurira mu modoka bajya Cosmos i Nyamirambo. Ndimbati atangira kumubwira amagambo y'uturingushyo ko ari mwiza mbere yo kumusindisha, bikarangira anamusambanyije. Ati twageze Cosmos arahagarara atangira kumbwira ngo ndi umukobwa mwiza, ambaza abantu twateretanaga. Mu modoka ye harimo inzoga yitwa Amarura. Arangije afata akantu kaga plastike ansukiramo ambwira ngo ninywe na amata arimo ama ice cream n'amashokora. Uyu mukobwa wari usomye ku nzoga bwa mbere avuga ko yakangutse akisanga aryamanye na Ndimbati muri lodge, ngo bashwanye na Ndimbati amwemeza ko
ibyabaye ari we wabigizemo uruhare maze mbere yo gutandukana amuha amafaranga 5,000. Akomeza avuga ko kuva icyo gihe atongeye kuvugana na Ndimbati ndetse ko n'imishinga yo kumushyira muri filime yarangiriye aho. Nyuma y'ukwezi kumwe umukobwa yaje kubona ibimenyetso ko atwite yipimishije bibimpamo. Avuga ko yaje gusaba Ndimbati guhura nabwo bagahurira kuri Onatracom i Nyamirambo. Abimumenyesheje undi yiyemeza ko azamufasha kugira ngo adaseba nk'abandi bakobwa. Ndimbati nyuma ngo yaje kumuhuza na mwishywa we witwa Ange utuye Gikondo, abayo igihe gito mbere yo gushwana hanini bitewe n'uko uriya mugabo nta bufasha yatangaga. Kabahizi wari watangiye gukorwa cyane kugorwa cyane ninda yaramaze amezi 2 atwite ngo yasabye Ndimbati ko bayikuramo. Undi amubwira ko atatinyuka kubikora ati yarambwiye ati nakwemera ngafungwa ariko umwana akabaho. Ndimbati nyuma ngo yaje kumuhuza na mushikiwe amusaba ko babana, undi aramwangira aza kumusaba ko yamujyane wabo mu majyepfo, umukobwa arabyemera. Nyuma yo kugera Inyaruguru ngo Ndimbati yamusabye ko yamuha amafaranga 100,000 ngo agume mu cyaro Burundi, undi arabyanga ahubwo agaruka i Kigali aho yongeye gukora akazi ko mu rugo gusa kaza kumunanira. Bijyanye n'uko Kabahizi yari yaratewe inda afite imyaka 17, Ndimbati yashatse kumuhinduriza ibyangombwa kugira ngo bigaragare ko afite imyaka y'ubukure. Mu kwandikisha abana, umugore wari mu buyobozi bw'ibanze ngo yamusabye ko atabandikaho Ndimbati. Aza kubyemera amubwira ko ashyiraho ko se w'abana ari Kwizera Jean Claude, gusa nimero ya telefone yandikaho ya Ndimbati. Ngo nyuma Ndimbati yaje kumujyana kuba ku Ruyenzi amwishyurira inzu ndetse akajya anamuha amafaranga yo guhaha, ariko aza kugabanya kumufasha ahubwo akajya ahora amusaba ko yamuha abana undi akabyanga. Kabahiza avuga ko nyuma yaje kuhamagara mu rugo umurongo wa 11-6 cyangwa se 116 asaba ubufasha. Ndimbati ahamagawe yemera ko abana arabe, abayobozi bamusaba gukora inshingano ze nk'umubyeyi. Ngo byarakozwe aramufasha abikora nk'ukwezi kumwe, ubundi akajya ahora amusaba kumuha abana be. Nyuma ngo Ndimbati yanaje kumusaba ko yazana abana bakamusura ndetse amwemerera kumuha 5,000, undi arabyemera abamushyiriwe mu mudugudu wa Karama ahazwi nka Norvège mu murenge wa Kigali. Ngo yarahageze ahasanga umugore wa Ndimbati gusa undi adahari. Araharara bukeye abana arahabasiga, gusa amafaranga yari yamwemereye ntiyayamuhaye ahubwo amushakira akazi mu kabari. Nyuma yaje kujya ashaka kujya gusura abana baramwemerera. Hashize iminsi umugore wa Ndimbati amubwira ko baba bagiye kubajyana mu cyaro kubarererayo. Ibyo yaje kubyanga ahitamo kubasubirana. Ndimbati yemereye Isimbi TV ko abana arabe ndetse na nyina akaba amwemera. Gusa abeshyuza ibyo Kabahizi amushinja byo kumutererana. Ndimbati avuga ko ari we utunze uriya mugore ndetse akaba anamukodeshereza ahaba, ariko akarenga akamujugunyira abana. Ndimbati yakomeje avuga ko afite ibimenyetso bifatika byinshi byerekana ko Fridaus Kabahizi afite misiyo yo kumusebya, ndetse ko kwemera niba abana arabe bizemezwa n'urukiko, kuko ngo hari abandi yamenye yitirira abo bana. Ngayo nguko rero, ayo niyo makuru ari kuvugwa kuri Ndimbati. Tubibutse ko umuyobozi wa Transparency International Rwanda Marie Ingabire Imakire akomeje kugaragaza ko Ndimbati ashobora kuba abeshyerwa abana yababyaranye n'umugore wari wujuje imyaka y'ubukure. Ngushimire wewe wakurikiranye Ifashe TV, nkubwira ngo ukomeze ukore subscribe, ukore like, ndetse ukomeze no gukora comment kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze bikugereho 5/5. Ukomeze kugira ibihe byiza. Thank you.